Mwakomeje kutugana kugira ngo tubwire ese iyo abantu baje hano gukura icyororo hano hari suivi mukora kugira ngo murebe koko niba izo ngurube zifatwa neza hari icyo zibamarira hanyuma muze gusoza munagira icyo mugaragaza mu mikoranire myiza n'ubuyobozi bwite bw'inzego z'ubuyobozi bwite bwa leta. Ya murakoze cyane nk'uko ubivuze ubo abantu tworoza n'abantu akenshi baba baradusuye bakareba ibikorwa byacu bakabishima kabaha amahugurwa aba kuri banyura umushinga cyangwa se abazabakorera mu mushinga ariko ntiturekeraho kuko nkuko mwagiye muyibona ingurube zacu tuba dufite amakuru yazo cyane ingurube kuvivutse kugera tuyoroje umuntu igiye cyangwa igiye kuribwa amakuru yayo ababitse mu bubiko bwacu wabonye ko buri ngurube ifite iherena ifite ifishi ni muri urugo rwego rero nabaje gushaka hano icyororo impuguke zacu aba veterineri bashobora kugenda bakabasura bakareba uko boroye si ibyo gusa turanabakurikirana kugira ngo tuzabafashe mu kuvugurura amaraso yabo muri ya makuru tuba twibitse kuri buri ngurube tukamubwira ko aho ashobora kujya gushaka imfizi igihe ikeneye kugira ngo atazavaho ajya gushaka kwa mugenzi we niwe wazivanye hano bikaba byatuma mu bworozi bwe hazamo amacugane. Nkuko wabivuze rero turashima cyane inzego zibanze dukorana nazo duhereye ku mudugudu akagari akarere ariko by'umwihariko Minisiteri y'Ubuhinzi n'Ubworozi ndetse n'ikigo gishinzwe ubworozi n'ubuhinzi aricyo RAB turakorana umunsi ku munsi yaba kuri ibyo by'intanga twavugaga twatangiye igerageza ryo gutera intanga tubona rwose bitanga umusaruro uhagije ku buryo twahise tunafata ingamba ko tugiye gutangira kubyikorera.